Haleluya! Nibyo rero Paul yavuga ati: "Buriya twebwe nubwo tugenda nk'abantu, intwaro zacu si iz'abantu." Amina. N'iteka ryose niwibuka Yeriko, nabaha n'izindi ngero. Reka, buriya hari ingero nyinshi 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 za kiriya kintu. Eliya yagiye ku musozi wa Karumeli, ahangana n'abahanuzi ba Bayali n'aba Ashera bamurutaga ubwinshi, bari 850. Afunga ikirere, ahasigaye bahamagara Bayali ntiyitaba, ariko yakuruye rimwe gusa, umuriro uramanuka. Arangije aragenda yicara hejuru y'umusozi, asengera imvura. Arasenga bwa mbere, arakurura, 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 abwira umugaragu ati: "Ndebera." Inshuro ya mbere araza, aramubwira ati: "Nta kintu kirimo rwose, igicu nta, ijuru riracyari bleu." Asubirayo, arongera arasenga, arasenga inshuro ya kabiri, aramubwira ati: "Subirayo urebe." Araza, aramubwira ati: "Noneho ryarushijeho kuba bleu, wagira ngo warikubuye." Agira gatatu, agira kane, agira gatanu, agira gatandatu, ku bwa karindwi ngo aramubwiye ngo: "Mbonye agacu kangana n'ikiganza cy'umuntu gaturuka hejuru y'inyanja." Aramubwira ati: "Genda umbwirire Ahabu ngo cebura, kuko agiye kongera kururerinda rimwe, imvura ihita igwa y'impangukano." Hari ibintu tuzasengera tubigereho tuzengurutse Yeriko karindwi ku munsi wa karindwi, ndetse tuyizenguruke karindwi kandi, kuko intwaro zacu si iz'abantu, ariko ku Mana zigira imbaraga zo gukubita hasi ibihome. Sinzi ibihome bikuri imbere, sinzi ibyananiranye ufite mu buzima bwawe, sinzi ibyananiranye ufite mu rugo rwawe, sinzi ibyananiranye ufite mu kazi kawe, sinzi ibyananiranye mu bana bawe cyangwa hari ikintu kimwe nzi: intwaro zacu si iz'abantu, ariko ku Mana zigira imbaraga zo gukubita hasi ibihome. Haleluya! Ariko ibihome bya mbere bigomba kubanza kuriduka biri muri twebwe imbere. Ibihome bya mbere Satani yabyubatse muri twebwe. Ibihome bya mbere biba muri twebwe, kuko icya mbere, igihome cya mbere Satani yubaka ni nicyo cyo kutizera, ukirwanirira, ukarwana muri, wari kuza abantu barwana muri kamere. Ye baba we, abantu bagendera muri kamere. Twebwe rero uko tugenda dusaza, reka mbwire abari muri twebwe bagenda bakurana ko nanjye sigaye. Erega ubu ngubu utani bahamagara intwari z'itorero, ba bandi ba hejuru ya 65, bamwe bakorera iminsi mikuru, nanjye nzajya mba ndimo. Ushobora kubyemera? Najyaga nkorera abandi umunsi mukuru, none ubu ngubu nanjye umwaka utaha nzaba ndimo nyine. Niba tumira abo hejuru ya 65, nzaba ndi mu ntwari z'itorero nanjye, barimo kunyakira, turimo kurya amadegede n'ibihaza. Ariko reka mbabwire ikintu kimwe: buriya uko tugenda dusaza, kamere irushaho kugira imbaraga. Mureke mu busaza bwacu n'ubukecuru twe kujya turwana intambara za kamere. Mbona abakecuru, mujye mubona kuri YouTube muri ino minsi abakecuru barabibasiye, abakecuru n'abakazana babo, ndako kuri za TikTok, abakecuru n'abakazana babo, ukabona umukecuru arwana n'umukazana, barwanira kwicara mu mwanya w'imbere, undi bararwanira kugaburira umuhungu. Aba ni karabaye, bariya barimo bararwana intambara za kamere. Twebwe intambara zacu si iz'abantu. Aleluya! Intambara zacu si iz'abantu, ariko imbere y'Imana zigira imbaraga zo gukubita hasi ibihome. Ibihome bya mbere Satani abyubaka muri twebwe. Paul yarababwiye ngo: "Twebwe dukubita hasi ikintu cyose." Umurongo wa gatanu: "Dukubita hasi impaka n'ikintu cyose cyishyiriye hejuru kurwanya Imana, dufata mpiri ibitekerezwa mu mitima y'abantu." Jya ubanza ufate mpiri ibitekerezwa mu mutima wawe, ubigomororere Kirisito, kuko ibihome bya mbere bigomba kubanza gusenyuka biri muri twebwe. Burya kugira ngo Imana izagukoreshe, ikorane nawe, hari ibyo igomba kubanza gusenya muri wowe. Uzi buriya abantu twize dufite ibipapuro byinshi, uzi ibihome biba biri muri twebwe? Ibihome usanga umuntu kabisa arakubwira ati: "Yewe, mfite PhD, mfite masters," ko ari igihome. Kiriya gihome kiragoye kugisohokamo. Hari ibihome byinshi biri muri twebwe bigomba kubanza bigasenyuka. Ubanze ubirebe, hanyuma yo kujya urwana nk'abantu, kuko intwaro zacu si nk'iz'abantu, ariko intwaro zacu imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome. Ikintu cyica abantu ni uko barwana intambara z'umubiri, bakirwanirira, ugapanga imipango, ukabeshya, ukarimanganya, ukirwanirira, ukagira gute. Ntukarwane intambara y'umubiri. Nuba wakoze ibyaha, ujye wihana, kuko Imana yakurebaga. Hariho n'umuntu urimanganya, agahishahisha, agafindafinda, akagira gute. Ntacyo ushobora gufindafinda iyo ugendana n'Imana. Iyo wabikoze, uba wabikoze, kandi iba yakubonye. Niyo wabisiba, imbere yawe ntibisiba. Jya imbere y'Imana wibwira uti: "Imana, nabyishe." Twe ntiturwana intambara za kamere, ntabwo turwana intambara z'umubiri. Nibyo Paul yasobanura, akaguheterwa intwaro zacu si iz'abantu. Nubwo tugenda nk'abantu, ariko ntiturwana nk'abantu. Urugamba rwose uzarwana narwo, nutangira kwirwanirira, uzaba warangije gutsindwa. Nutangira gushaka ingabo zo kukurwanirira, Uwiteka ntazazijyamo. Nibyo Uwiteka yabwiye Yosuwa, aramubwira ati: "No, no, no, utambara mu ngabo zawe. Ndaguha amabwiriza, unyumvire. Niyo utanyumviye, wirwariza." Kandi abantu benshi barirwariza, barangiza bakibaza impamvu batsinzwe. Barirwarije. Reka Uwiteka kurwanirira urugamba. Niryo somo rya mbere tuvanamo. Mbere y'uko Yosuwa ajya kurwana i Yeriko, Imana yabanje kumwereka yuko iri muri urwo rugamba, kandi iramubwira ngo: "Nigiye utanga amabwiriza, wowe ukumvira." Abantu benshi bakora ibintu batabajije Imana. Abantu benshi bajya mu bintu batabajije Imana. Abantu benshi bafata ibyemezo batabajije Imana. Ubuzima bwabo barabwigengera, bwamara gusenyuka ngo: "Mana, kuki wantereranye?" Wigeze uyibaza? Nahoze mbaza umudamu umwe muri counseling, ambwira ngo: "Ariko pasita," ngo, "kuki Imana rwose ubu ngubu ngo ukuntu nayisengaga, ngo hanyuma ngo irandeka, ngo ushaka umugabo?" Ngo nawe ngo: "Ngiye kubaza ikibazo, tubwirane ukuri. Wigeze uyibaza ngo uyu muhungu ngiye gushaka, niba atari we, ubu bukwe ubwice?" Cyakora yambereye imfura, arambwira ati: "Isengesho nk'iryo sinari kurisenga." Ndamubwira naho byapfiriye. Uzi yuko buriya hari ibintu byinshi tujyamo, urimo kubyumva, ukumva ijwi rikubwira ngo wijya muri ibi bintu, ukabijyamo, wamara kubigwamo uti: "Imana, kuki utambwiye?" Rya jwi se ryakubwiraga, ubwiraga ngo ni iryande? Z'ibi ngibi ndimo, umuntu Imana ikamubwira ntiyumve. Dufate mu Bakorinto ba mbere ibice, Abakorinto ba kabiri, sorry, Abakorinto ba kabiri ibice 10, turava ku murongo wa 2 tugeze ku wa 5. Muri hangana turasoma ibice byinshi kuko niyo kuzahatirwa. Abantu bamwe bibwira ko tugenda dukurikiza kamere y'abantu. Abantu bibwira ko tugenda dukurikiza kamere y'abantu. Ngira ngo ejo isi na kamere. Pawulo akavuga ati: "Rero hari abantu batubona bakibwira ko natwe tugenda dukurikiza kamere y'abantu." Iki ni nacyo cya mbere tugomba kwitaho. Hanyuma aravuga ngo nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu, ntiturwana mu buryo bw'abantu, kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi. Dukubita hasi impaka n'ikintu cyose cyishyiriye hejuru kurwanya kumenya Imana, dufata mpiri ibitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomororere Kristo. Mufate ayo magambo, hanyuma mugaruke inyuma noneho mu Isezerano rya Kera. Turasoma, ni naho tugiye kwiga duhereye. Turasoma muri Yosuwa ibice 6, ariko mubanze mufate ariya magambo avuga ngo nubwo tugenda nk'abantu, ntiturwana nk'abantu, n'intwaro zacu si iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gukubita hasi ibihome byose. Haleluya. Yosuwa igice cya 6, baratubwira ngo i Yeriko hari hakinzwe cyane kuko batinyaga Abisirayeli, ntawasohokaga kandi ntawinjiraga. Uwiteka abwira Yosuwa ati: "Dore nkugabije Yeriko n'umwami waho n'intwari zaho. Namwe ab'ingabo mwese muzazenguruke umudugudu rimwe, abe ariko muzajya mukora kumara iminsi 6. Kandi abatambyi barindwi bazatwara amahembe arindwi y'amapfizi y'intama imbere y'isanduka. Ku munsi wa karindwi muzazenguruke umudugudu karindwi, maze abatambyi bavuze amahembe. Amahembe navuga cyane mukumva amajwi yayo, abantu bose bazavugira icyarimwe baranguriye amajwi yabo, inkike z'amabuye zigose umudugudu zizahera ko ziriduke, abantu bose bazurire, umuntu wese imbere ye." Yosuwa mwene Nuni ahamagara abatambyi, arababwira ati: "Nimuheke isanduku y'isezerano, abatambyi barindwi bajyana amahembe arindwi y'amapfizi y'intama imbere y'isanduku y'Uwiteka." Maze abwira abantu bati: "Nimuhite muzenguruka umudugudu, n'abafite intwaro nabo bahite bajya imbere y'isanduku y'Uwiteka." Nuko Yosuwa amaze kubwira abantu, abatambyi barindwi bajyana amahembe arindwi y'amapfizi y'intama, banyura imbere y'Uwiteka bayavuza, isanduku y'isezerano ry'Uwiteka barayibakurikiza. Abafite intwaro bo muri bo bajya imbere y'abatambyi bavuza amahembe, n'ab'inyuma bakurikira isanduka, b'abatambyi bakomeza kugenda bavuza amahembe. Yosuwa ategeka abantu, arababwira ati: "Ntimuzasakuze cyane ngo ijwi ryanyu ryumvikane, ntihakagire ijambo riva mu kanwa kanyu kugeza umunsi nzababwira nti: 'Nimurangurure amajwi,' muzahere ko muvuge." Nuko azengurukana isanduku y'Uwiteka umudugudu rimwe, basubira mu mahema yabo bararamo. Nuko Yosuwa azinduka mu gitondo kare, abatambyi baheka isanduku y'Uwiteka n'abatambyi barindwi bajyana amahembe arindwi y'amapfizi y'intama, bajya imbere y'isanduku y'Uwiteka, bakomeza kugenda bayavuza. Maze abafite intwaro bajya imbere, ab'inyuma bakurikira isanduku y'Uwiteka, bagenda bavuza amahembe. Ku munsi wa kabiri bazenguruka umudugudu rimwe, basubira mu mahema yabo. Bagenza batyo iminsi 6. Ku munsi wa karindwi bazinduka kare mu museke, bazenguruka umudugudu nk'uko bajya bagenza muri iyo minsi 6, ariko kuri uwo munsi ho bazenguruka umudugudu karindwi. Bagejeje mu nshuro ya karindwi, abatambyi bakivuza amahembe, Yosuwa abwira abantu ati: "Nimutere amajwi hejuru, kuko Uwiteka abahaye umudugudu, kandi umudugudu niba urimo byose bizashinganirwa Uwiteka. Ariko maraya uwo Rahabu aba ari we uzarokokana n'abo mu nzu ye bose, kuko yari yarahishe ba batasi twoherezaga. Namwe muzirinde mu buryo bwose ikintu cyose cyashinganywe, nuko nimugikoraho muzazanira urugero rw'Abisirayeli umuvumo n'amakuba. Ariko ifeza yose n'izahabu n'ibintu by'imiringa n'iby'icyuma byose byerejwe Uwiteka bizajye mu bubiko bwe." Abantu bahera ko barangurura amajwi, abatambyi bakivuza amahembe. Muri ako kanya abantu bumvise amajwi y'amahembe, barangurura amajwi, inkike z'amabuye zirariduka, abantu barazamuka, batera umudugudu, umuntu wese imbere ye, barawutsinda. Barimbura rwose ibyari muri uwo mudugudu byose, abagabo n'abagore, abato n'abakuru, inka n'intama n'indogobe, babyicisha inkota. Maze Yosuwa abwira ba bagabo bari babiri batataga igihugu ati: "Nimwinjire mu nzu ya maraya uwo, musohore uwo mugore n'ibyo afite byose nk'uko mwamurahiye." Nuko abo basore bari batase barinjira, basohora Rahabu na se na nyina na bene se n'ibyo yari afite byose n'umuryango wabo wose, babishyira inyuma y'urugerero rw'Abisirayeli. Umudugudu barawutwika n'ibyarimo byose, keretse ifeza n'izahabu n'ibintu by'imiringa n'iby'ibyuma, kugira ngo bazabishyire mu nzu y'ububiko bw'Uwiteka. Nuko Yosuwa arokora maraya uwo Rahabu n'inzu ye n'ibyo yari afite byose, aba mu Bisirayeli na bugingo n'ubu, kuko yahishe za ntumwa Yosuwa yatumaga gutata i Yeriko. Haleluya! Ijambo twasomye bwa mbere ryatubwiye ngo nubwo tugenda nk'abantu, haleluya, ngo ariko twe ntiturwana nk'abantu, ngo n'intwaro zacu si iz'abantu, ngo ariko imbere y'Imana zigira imbaraga yo gukubita hasi ibihome byose. Amen. Muri iki gice tumaze gusoma cyo muri Yosuwa, baduha urugero rwiza rw'ibi ngibi tumaze gusoma. Ntabwo ariho honyine tubibona, ariko tujya tubona Imana irwana mu buryo budasanzwe. Hano mu gihe cya Yosuwa, ni uko buriya natangiriye hagati, inkuru itangirira mu gice cya 5. Umukozi w'Imana Yosuwa, cyangwa umutware wa Isirayeli Yosuwa, kuko yari n'umujenerali, bahagaze bamaze kwambuka Yorodani, abona imbere ye hahagaze umugabo ufite inkota. Igice cya 5, umurongo wa 13 baratubwira ngo: "Nuko Yosuwa yegereye Yeriko, yubura amaso, abona umuntu uhagaze amwerekeye." afite inkota mu ntoki. Yosuwa aramwegera, aramubaza ati: "Mbese uri uwo mu bacu cyangwa uri uwo mu babisha bacu?" Aramusubiza ati: "Oya, ahubwo nje nonaha kubera ingabo z'Uwiteka umugaba." Yosuwa yikubita hasi yubamye, aramuramya, aramubaza ati: "Mutware, jyewe umugaragu wawe ntegetse iki?" Umugaba w'ingabo z'Uwiteka abwira Yosuwa ati: "Kwetura inkweto mu birenge byawe, kuko aho uhagaze aha ari ahera." Yosuwa abigenza atyo. Haleluya! Urumva hano hariya batubwiye ngo nubwo tugenda nk'abantu, ntabwo turwana nk'abantu, n'intwaro zacu si nk'iz'abantu. Nafashe urugero rwo muri Yesu, ko hari n'izindi ngero zo muri Bibiliya nari gufata, ariko nafashe uru nguru kuko ni rwo rworoshye cyane, ariko ushobora no kubona izindi nyinshi. Umukozi w'Imana Mose agiye kujya muri Egiputa gukurayo ubwoko bw'Imana. Imana yaramubwiye ati: "Genda ujye kuvana abantu banjye muri Egiputa." Aramubwira ati: "Najyayo nte? Uzi Farawo?" Imana iramubaza ngo: "Icyo ufite mu ntoki ni iki?" Ati: "Ni inkoni." Ati: "Yikubite hasi." Ayinaga imbere y'Uwiteka, ihinduka inzoka, ngo imutere ubwoba. Ariko Imana iramubwira ngo: "Noneho urambura ikiganza ufate iyo nzoka." Ayifashe umurizo, irongera ihinduka inkoni. Imana iramubwira: "Tuzi uburyo ngewe ndwana, iyi irahagije." Inkoni y'umushumba yumye, Imana iramubwira ati: "Iyi irahagije," kuko intwaro zacu si iz'abantu. Inkoni ya Mose niyo yatwaye yonyine, nta nkota yari afite, nta cumu yari afite. Inkoni ya Mose yayitungaga mu kirere, ijuru izuba rikazima, yayikubita mu mukungugu ugahinduka inda, yayikubita muri Nili igahinduka amaraso, yayitunga ku Nyanja Itukura igacikamo kabiri. Iyi nkoni ya Mose yayikoza ku rutare rugatanga amazi, kuko intwaro zacu si iz'abantu, ariko imbere y'Imana zigira imbaraga. Haleluya! Hari igihe twebwe twicara tukavuga ngo: "Ariko ngo ibi bintu byari ibya kera," ngo ubu twebwe ngo Imana yahinduye gahunda. Ntabwo Imana yigeze ihindura gahunda, ahubwo ni twebwe twagiye muri logique, twagiye muri logique y'imitekerereze y'abantu. Ibitangaza burya, impamvu ibitangaza bitagikoreka cyane ni uko tutabyemera. Abantu bagiye muri logique, bakakubwira ati: "Ntabwo ari ngombwa gusengera abarwayi kuko abaganga barahari." Unanabitekereje, Imana inabikoze bikaba, abantu ba mbere babijyaho impaka ni twebwe b'abanyamadini. Bajya bavuga ati: "Uriya muntu ajya ikuzimu, asengera abarwayi bagakira." Uzarebe muri kino gihe abakozi b'Imana bafite imbaraga bose, abantu babashakira impamvu zerekana ko bagomba gukorana n'imyuka y'abadayimoni. Icyo ntabwo gishobora gutuma imbaraga z'Imana zikora. Na Yesu yigeze kujya iwabo, ngo avayo nta gitangaza akoze, ngo kuko abantu batamwizeye. Dusigaye twaranyuzwe n'aho twageze, imbaraga z'Imana ntizikore. Ariko ba Yosuwa, ndagira ngo twige ibintu bigera nko kuri bitanu twiga kuri iyi nkuru ya Yosuwa. Ikintu cya mbere, urugamba rwa Yosuwa Imana yarabanje irukura mu maboko ye. Ageze imbere y'i Yeriko, afata inkota ye, azi ko nyine arimo arareba Yeriko, areba ukuntu aho bazanyura barwana, aho bazashyira ibiti buririraho, aho bazapanga iby'amabuye n'ibiki byose. Agiye kubona, abona umuntu umuhagaze imbere, aramubwira ati: Kandi ngo yari afite inkota nk'umujenerali wiyubaha. Yosuwa akuramo iyo nkota, araza ati: "Ndashaka kukubaza, uri uwo mu bacu cyangwa uje kuturwanya?" Marayika agomba kuba n'inkota yatarayikuye mu rwubati. Aramureba ati: "Ariko akagabo wigerezaho, urambaza niba ndi uwo mu banyu cyangwa nje kubarwanya?" Ati: "Oya." Urumva, ntiyamushubije ngo: "Ndi uwo mu banyu," cyangwa ngo amubwire ati: "Ndi uwo uje kubarwanya." Aramubwiye ngo: "Oya, ibyo byombi uvuze nta na kimwe ndicyo, ahubwo nje kubera umugaba ingabo z'Uwiteka." Haleluya! Bivuga ngo Yosuwa agiye kurwana, ariko hari izindi ngabo ziri buze osokuru. We Yosuwa araza kurwana, araza kuyobora ingabo za Isirayeli, ariko marayika w'Uwiteka ayoboye ingabo zitegeka ikirere. Haleluya! Nibyo twabonaga ejo: Satani yatwaye kimwe cya gatatu cy'ingabo zo mu ijuru, ariko Uwiteka asigarana bibiri bya gatatu. Uko byagenda kose, umubare wacu ni wo munini. Aramubwira ati: "Ngewe nje kuba umugabo w'ingabo z'Uwiteka." Yosuwa aravuga ati: Yosuwa nanone yumva nabi, yibwira ngo aramubwiye ngo: "Nje kuba umugabo." Aramubwira ati: "None se ko ari wari generali, ngewe nkoze iki?" Aramubwira ati: "Ukora iki? Banza ukuremo izo nkweto zawe." Ngo Yosuwa akuramo inkweto. Ngo yubarara imbere ye, amuha amabwiriza y'uburyo urugamba ruzagenda. Aramuga ati: "Icya mbere, ntimuzagombera kurira ziriya nkike, ziriya zabateye ubwoba ngo bafite imidugudu minini, ntabwo muzagombera kuzurira. Mufate isanduku y'Uwiteka ibajya imbere, mushake abatambyi bazi kuvuza amahembe barindwi, bagende bavuza amahembe, bavuze amahembe umunsi wa mbere, muzenguruke." Urebe ibintu yabategetse: mucecetse, mwambare ubupfukamunwa, muzenguruke mutavuga. Cantege, hari ikintu umaze kubona iyo abantu babumbuye akanwa bakavuga. Yosuwa yari abizi, yigeze kuzana n'abandi gutata kiriya gihugu, baraza batata igihugu, bagarutse babumbuye akanwa bavuga urucantege. Noneho Imana irababwira ngo: "Noneho muzazenguruke umudugudu mutavuga, ntihazagire ijambo na rimwe risohoka mu kanwa kanyu." Bazenguruka umudugudu bacecetse, bambaye agapfukamunwa. Ariko icyari kirimo kuvuga ni iki? Ni amahembe yari ku isanduku y'Uwiteka. Bivuga ngo concentration iri ku Mana, urusaku rurava aho isanduku y'Imana iri. Concentration, n'abari kubabona bagenda bari kuvuga ati: "Ariko nimutubwire, ayo mahembe aravugira hehe?" Babona abantu bavuze amahembe, bakabona bakikije abatambyi batwaye isanduku y'Uwiteka. Haleluya! Isanduku y'Uwiteka barimo kuyitembereza. Biriya bintu bariya bo bashoboraga kubyumva, kuko ziriya mana z'abanyamahanga nazo bajyaga bazitwara bakazitembereza. Abaroma bari bafite imana yitwaga Bakisi, ariyo Abagiriki bitaga Diyonizos, yari imana ya divayi. Ku mwero wa divayi, Bakisi bayishyiraga mu ngobyi bakayiheka, bakanywa inzoga bagaheza, bagakora iminsi mikuru bitaga bakanare. Muri bakanare byose byari byemewe, bagatembereza imana yabo ya Bakisi. By the way, buriya niho havuye no gutembereza isakaramento, kuko burya isakaramento baritembereza mu mezi inzabibu zeramo. Uzareba iteka ryose iyo batembereza isakaramento, bari igihe haba hari n'amashikashike n'ibindi bintu byose, n'amacunga aba yeze n'ibindi bintu byose by'imbuto. Burya abakristo batangiye gutembereza isakaramento basimbura izo karinavare za Bakisi, kugira ngo be kujya bazijyamo. Bakavuga ati: "Reka natwe dutembereze isakaramento kugira ngo abakristo be kujya muri iriya minsi mikuru y'abapagani." Rero ibi ngibi bari babimenyereye, kubona Imana igenda bayivugiriza amahembe, ingabo ziyikikije, cyari ikintu cyo kubibutsa ngo uru rugamba si urwanyu, ni urw'Uwiteka. Haleluya! Iminsi 7 bazenguruka Yeriko bacecetse, amahembe abibutsa yuko urugamba, the battle belongs to the Lord, uru rugamba ni urw'Uwiteka. Amina. Kandi urwo rugamba rufite umushorera, rufite umuyobozi warwo, kuko buriya Yosuwa nubwo yari ari hasi, kuba yarakuyemo inkweto akemera kwikubita hasi imbere ya marayika w'Uwiteka. By the way, uyu ntabwo yari marayika usanzwe, yari Uwiteka bwite. Niyo mpamvu abaziga théologie babyita théophanie, ni Imana yaje mu isura y'umuntu, kuko batangira batubwira ngo Yosuwa yabonye umuntu, sibyo? Umurongo wa 13, abona umuntu uhagaze amwerekeye afite inkota mu ntoki. Bigeze ku murongo wa 15, ngo umugaba w'ingabo z'Uwiteka abwira Yosuwa ati: "Kwetura inkweto zawe." Hanyuma umurongo wa 2 wo mu gice cya 6, ntabwo akiri marayika, ntabwo ahubwo baratubwira ngo Uwiteka abwira Yosuwa ati: "Dore nkugabije Yeriko n'umwami waho n'intwari zaho." Ahindutse Imana. Ntabwo marayika ajya ahinduka Imana. Aha rero bajya bakubwira ngo iyi ni ishusho ya Yesu ugaragara mu Isezerano rya Kera, nibyo bita théophanie, kuko hari henshi uzabona aza ari nka marayika, ariko yagera aho ngaho bakamwita Uwiteka. N'igihe bajyaga kurimbura Yeriko, Uwiteka yasigaranye na Aburahamu, ariko yaje mu isura y'umuntu. Icyo bishaka kutubwira ni iki ngiki: urugamba rwose uzarwana, number one, ntuzarwane mu mbaraga zawe. Uzabaze Imana ngo: "Ariko uru rugamba ndimo kurwana?" Iri ni ryo somo rya mbere rikomeye. Isezerano ryonyine Imana iha abantu bayo iteka ryose, irababwira ngo: "Nzaba ndi kumwe nawe." Ngo nuca mu mazi ntazakurengera, nuca mu migezi ntizagutembana, nuca mu muriro ntuzashya. Igisubizo: kuko nzaba ndi kumwe nawe. Ntabwo Imana ijya ivuga ngo kuko nzakurengera, kuko nza oya, irakubwira ngo birahagije yuko mba ndi kumwe nawe. Urugamba rwacu rutangira kuneshwa iyo tugendana n'Imana. Urugamba rw'ibyaha rutangira kuneshwa iyo ugendana na Yesu. Mpora mbyigisha abantu, ariko byabananiye kubyumva. Mu bintu bimbabaza ni uko nzasaza abantu batarabyumva. Uzi kubwira abantu formule simple, bakavuga ngo ariko pasitori ibintu bye biba biri compliqué. Ahubwo rwose ni iki kiri compliqué? Kukubwira ko Yesu ari muzima, hari ikintu kigoye mora? Ntabwo mubyemera ko Yesu ari muzima? None se mwemera ko Yesu ari Imana? None se mwemera ko Imana yanyu ifite amaso ireba? None se niba Imana ireba kandi ikaba igukunda, ikaba ari umubyeyi wawe, kuki utemera ko izakurwanirira intambara? Kuki utemera yuko izakurinda ibyaha? Njye mbwira abantu, ikintu kindinda ibyaha cya mbere ni amaso y'Imana. Nta courage nshyiramo, nta nubwo niyigora. Ngewe iyo mbyutse mu gitondo nibutse umutima wanjye ko Imana indeba. Simple. Ibyo wazana imbere yanjye byose, sinshobora kujya mu byaha kuko Imana indeba. Njya mbwira abantu, hari ibintu ntakora, batari kujya uca bugufi, ntukirate, uriyemera cyane. Ntabwo ngewe niyemera, nemera Imana. Umwami wanjye ndamuzi. Nta n'intambara, hari intambara ntajya ndwana, kuko hariya Paul yavuze ngo nubwo turi abantu ntiturwana nk'abantu. Njyewe sinjya ndwana intambara za kamere. Hari ibintu abantu baba mu by'amatiku n'inzangano, izo ntambara sinjya nzirwana. Ariko Paul hariya yandikiye Abakorinto, akababwira ati abantu bamwe bibwira ko turwana intambara za kamere nk'abandi. Oya, njye nshobora kukubwira ibintu uti buriya Ntwana aranyanga, nkabwira njyewe imbere y'Imana sinkwanga, ibyo nakubwiraga ukuri. Abantu bakaza bagashoza urugamba, intambara bakazishyushya, abarwa mureke nze ndebe ukuntu Imana igiye kurwana uru rugamba, kandi narayibonye inshuro nyinshi zirwana ikazirangiza. Ntukarwane intambara y'umubiri. Ubu bantu benshi bicayemo hano n'abari n'ahandi, ikintu cyica abantu ni uko barwana intambara z'umubiri, bakirwanirira, ugapanga imipango, ukabeshya, ukarimanganya, ukirwanirira, ukagira gute. Ntukarwane intambara y'umubiri. Nuba wakoze ibyaha ujye wihana, kuko Imana yakurebaga. Hariho n'umuntu urimanganya, agahishahisha, agafindafinda, akagira gute. Ntacyo ushobora gufindafinda iyo ugendana n'Imana. Iyo wabikoze uba wabikoze, kandi iba yakubonye. Niyo wabisiba, imbere yayo ntibisiba. Jya imbere y'Imana wibwira uti Imana, nabyishe. Twe ntiturwana intambara za kamere, ntabwo turwana intambara z'umubiri. Nibyo Paul yasobanuye, akagweterwa intwaro zacu si iz'abantu. Nubwo tugenda nk'abantu, ariko ntiturwana nk'abantu. Urugamba rwose uzarwana narwo, nutangira kwirwanirira uzaba warangije gutsindwa. Nutangira gushaka ingabo zo kukurwanirira, Uwiteka ntazazijyamo. Nibyo Uwiteka yabwiye Yosuwa, aramubwira ati no, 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 utambara mu ngabo zawe, ndaguha amabwiriza unyumvire, niyo utanyumviye wirwariza. Kandi abantu benshi barirwariza, barangiza bakibaza impamvu batsinzwe. Barirwarije. Reka Uwiteka akurwanirira urugamba. Niryo somo rya mbere tuvanamo. Mbere y'uko Yosuwa ajya kurwana i Yeriko, Imana yabanje kumwereka yuko iri muri urwo rugamba, kandi iramubwira ngo nigiye utanga amabwiriza, wowe ukumvira. Abantu benshi bakora ibintu batabajije Imana. Abantu benshi bajya mu bintu batabajije Imana. Abantu benshi bafata ibyemezo batabajije Imana. Ubuzima bwabo barabwigengera, bwamara gusenyuka ngo Mana, kuki wantereranye? Wigeze uyibaza? Nahoze mbaza umudamu umwe muri counseling, ambwira ngo ariko pasita, ngo kuki Imana rwose ubu ngubu, ngo ukuntu nayisengaga, ngo hanyuma ngo irandeka, ngo ushaka umugabo, ngo nawe ngo ngiye kubaza ikibazo, tubwirane ukuri, wigeze uyibaza ngo uyu muhungu ngiye gushaka niba atari we ubu bukwe ubwice? Cyakora yambereye imfura, arambwira ati isengesho nk'iryo sinari kurisenga. Ndamubwira naho byapfiriye. Uzi yuko buriya hari ibintu byinshi tujyamo, urimo kubyumva, ukumva ijwi rikubwira ngo wijya muri ibi bintu, ukabijyamo, wamara kubigwamo uti: "Imana, kuki utambwiye?" Rya jwi se ryakubwiraga, ubwiraga ngo ni iryande? Hari ibintu byinshi, reka ne gutanga ingero nyinshi, kuko njyewe buri munsi nirirwa muri case z'ibi ngibi ndimo kubabwira. Umuntu Imana ikamubwira ntiyumve. Yosuwa, Yesu yarimanukiye mu isura y'umuntu, kuko icyo gihe yari ataravuka nk'umuntu nyine. Nibyo bita théophanie nyine, ni Imana yagaragaye mu isura y'umuntu. Aramubwira ati: "Uru rugamba si urwawe, tega amatwi nkubwire uko muzarwana. Number one, intwaro muzarwanisha si iz'abantu, nta strategy zawe zirimo. Wowe uzagende muzenguruke umurwa inshuro imwe, musubire mu ngando mucecetse. Hazumvikana iki? Amahembe ahimbaza Uwiteka gusa. Umunsi wa kabiri musubireyo muzenguruke." Njyewe nibwira ko abantu b'i Yeriko babarebaga bateze ba bantu baduteraga ubwoba, burya ni n'ibibwa. Ntibarimo gushyiraho ibintu byo kuririraho, ntibarimo no gushaka amabuye yo kudutera, barimo barazenguruka gusa bavuza amahembe. Barumva se biriya byo bizadutera ubwoba? Ariko ku munsi wa karindwi, Imana irababwira ngo ku munsi wa karindwi muzazinduke kare, noneho muzenguruke Yeriko karindwi muvuze amahembe. Ku nshuro ya karindwi muzatera akaruru. Bateye akaruru, za ngabo z'Uwiteka zikora akazi, inkike z'i Yeriko zirariduka. Niki cyarituye inkiko z'i Yeriko? Ni za ngabo z'Uwiteka zitagaragarira n'amaso. Haleluya! Biriya ni ibintu abakristo twagombye gusobanukirwa. Hari igihe Abasiriya bateye, Elisa yiyicariye arimo gusenga, ari mu mwuka. Umugaragu araza aramubwira ati: "Nyagasani porofeti, ingabo ziduteye ziratumaze, batugose." Impamvu bari babagose, umva, intambara si iyacu. Ngo umwami yajyaga gutera, Imana ikabwira Elisa ati: "Umbwirire umwami w'Isirayeli ngo ejo bazagutegera i Kanombe, ntuzaceyo." Bagategera i Kanombe, bakavuga ati: "Turamufata mbiritu." Bagategereza, bukira atahageze, bakavuga ati: "Yaciye he?" Bati: "Yaciye Kacyiru." Bati: "Niho tuzamutegera ejo." Bagategera Kacyiru, agaca Kanombe. Bukeye umwami w'Isiriya amaze gushoberwa aravuga ati: "Nimumbwire, mu basirikare banjye bari muri état-major, ninde ujya kubwira umwami w'Isirayeli ibyo twavugiye muri aho dutegurira intambara?" Umwe aramubwira ati: "Nyagasani, ntabwo bizi, bariya bantu bafite Imana imena amabanga." Haleluya! Iyo dukoze conseil de guerre, inama y'urugamba, umuhanuzi witwa Elisa turangiza gukora inama, imigambi yacu agahita ayibwira umwami kandi ataje hano. Intwaro zacu si iz'abantu. Aravuga ati: "Okay, ubu kugira ngo tuzatsinde ruriya rugamba rero, ni uko dufata uyu muhanuzi ntazongere gutanga amakuru." Atuma abasirikare b'inkorokoro, baragenda baragota. Umugaragu wa Elisa abonye izo ngabo, araza aramubwira ati: "Nyagasani, batugose imbere n'inyuma, twaguye mu mutego nk'imbeba, batugose." Aramureba, aravuga ati: "Nta nubwo yamushubije, yirebeye hejuru, aravuga ati: "Mva Mana, humura amaso y'uno mwana abone yuko ingabo ziri mu ruhande rwacu ziruta ziriya zaje kudutera." Haleluya! Ngo ahumuye amaso, abona aho batuye hagoswe n'amagare y'umuriro. Haleluya! Icyo nicyo kintu cyiza cyo kugendana n'Uwiteka. Ariko mwazanye Imana mu rugo iwanyu, amagare y'umuriro, kuko burya iyo Imana ije izana na escort. Haleluya! Iyo Imana ituye iwawe, guaranteed. Ariko mwari mwabona perezida wa repubulika iyo ugiye gusura ahantu, burya niba hari ahantu haba hari secure, uzi neza ko nka perezida azaza i Kanombe cyangwa gusura nk'umurenge runaka ejo, ushatse wajya kwirarirayo, ukarara unakinguye inzu yawe, kuko nta mujura uzahatambagira, hari secured. Iyo Imana yaje, ingabo z'ijuru ziraza zigakora security, secured. Iyo ugendana n'Imana mu nzira, burya escort ziba zikuriho, ntabwo abantu babimenya ko zihari. Ariko iyo Imana ije, ntabwo iza yonyine, uretse ko n'ubundi irihagije. Ariko burya iyo ubwiye Imana ngo: "Mana, rero tugiye kuryama, utubere maso," irakuvuga ati: "Sawa, ubwo wampaye runo rugo ngo ndurinde, I will be awake, ndarara ndi maso." Burya niba zanakwiba, Imana iri maso. Burya niba yabiretse ngo bigende ibisimbure, buracya ikaguha ibirenzeho. Niko Imana yacu imeze. Ntuzahangayike. Baraza bakakwiba televiziyo, ikakuzanira inini kurutaho. Umwesikoro yigeze kunyiba amafaranga, kunyesikoroka amafaranga. Ndamubwira nti: "Buriya uzi icyo wakoze? Niyo ushaka ko urutoki rubyibuha, urarwicira. Ntiburiya warwiciye, Imana igiye kumumugisha." Kandi nyuma yaho koko Imana yarabikoze, kuko dufite Imana. Imana nireka umuntu akaza akakwesikoroka, kandi wowe rwose wabikoze n'umutima mwiza. Uzi umuntu ukubeshya akakwesikoroka rwose ukagira impuhwe nyinshi? Uwo yarabanje ashyira mu kintu cy'impuhwe nyinshi, turabanza tuba inshuti, arangije ankubita urupacu, ariko rwiza, bien calculé, mathématique. Ndamuha, ndamwongera, ndongera ndamwongera, ndongera ndamwongera. Ariko buriya hanyuma mbaza Imana, ndabibwira: "Mana, kuki wemeye ko biriya bimbaho?" Irambwira ngo: "No, no, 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 no," ngo: "C'est l'affaire du bon Dieu," ngo: "Biriya ni ibyanjye, bimparire," ngo: "We nzaguha andi." Cyane ko yatwaye mu gihe kibi, muri corona sha, muri COVID neza rwose irandemera. Buriya rero mbabwire, mu gihe cy'Imana igiturwanirira, kuko Elisa yahumuye amaso, Imana yahumuye amaso y'umugaragu wa Elisa, abona ingabo zibakikije, nawe aratuza. Za ngabo ziraza zije kubafata. Elisa arazibwira ati: "Murashaka nde?" Ati: "Turashaka umugabo witwa Elisa." Ati: "Ntabwo ari hano, muze njye kubereka aho ari." Arabatwara n'ibwami i Samariya. Bwira Imana ati: "Bahumura amaso barebe." Bahumuye amaso, basanga bageze ibwami kwa duye, hagati mu nkambi, bagoswe n'abasirikare bafite inkota. Umwami w'Abayisiraheli aramubwira ngo: "Tubakubite inkota? Turakubita inkota abantu Uwiteka yafashe? Bagaburire, ubahe ibyo kurya n'ibyo kunywa, kuko intwaro zacu si nk'iz'abantu, twe ntidukubite inkota. Bagaburire, niburangiza ubareke batahe." Haleluya! Buriya niyo mpamvu iyo Yesu atubwiye ngo: "Umwanzi wawe nasonza, ujye umugaburira," ntabwo izo ari intwaro z'abantu. Ubundi intwaro z'abantu ziravuga ngo: "Umwanzi wawe nasonza, ujye umwicisha inzara. Niyambara ubusa, n'utwo yarasigaranye ujye udutwika. Umwumvishe, umwereke, umwiture ibyo yagukoreye." Ariko akavuga atoya: "Intwaro zacu si nk'iz'abantu. Umuntu nakuvuma, ujye umusabira umugisha, ko twebwe ntiturwana nk'abantu, intwaro zacu si nk'iz'abantu." Iyo umuvumye, uba ukoreye muri kamere. Paul akavuga: "Nubwo batubona, twe ntitugendera muri kamere. Utuvumye tumusabira umugisha, utubeshyeye tumuvuga neza." Haleluya! Iyo bakwambuye ntiwiheba, uravuga uti: "Ibyo byose Uwiteka wari warabimpaye azamba ibindi. Uwiteka yari yarampaye, Uwiteka arishubije, Uwiteka ahimbazwa." Siko Yobu yavuze? Haleluya! Kuko intwaro zacu si nk'iz'abantu, ngo ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gukubita hasi ibihome. Reka njye ku kintu gikurikiyeho. Imana yabwiye Yesu ngo: "Uyu mudugudu muza." Kuki yasabye ko bawuzenguruka karindwi? Hari ibintu bizikubita hasi ari uko bitinzeho. Hari ibintu uzasengera ubone ntibigenda. Umva iki giseke, hari ibyifuzo nashyizemo, nanjye rigashyiramo. Buriya rero mubona mushyiramo ibyifuzo mukagira ngo ni mwebwe mwenyine, nanjye nshyiramo. Ejo bundi tujya gushyiramo ibyifuzo bishya. Ubundi iyo umwaka urangiye, ibyifuzo by'ibigugu ndabijyana, nigiye ubyitwikira, nkabitwika, nkareba bizamuka, nkavuga: "Rero Mana, uyu mwotsi uzamutse uvuge iherezo ry'ibi byifuzo byari biri muri iki giseke." Haleluya! Nanjye udupapuro, hari agapapuro nanditse umwaka ushize nkashyiramo. Hanyuma ejo bundi, ejo mbona igisubizo cy'ikintu maze imyaka, ariko iyo mvuze imyaka ni imyaka igera ku 8 nsengera. Njyewe rero burya gutanga ubuhamya sinjya nkunda kubikora, ariko iyo ntangiye gutanga ubuhamya hari igihe nubwo nzana amarira mu maso, kavuga: "Mana, iki kintu uragikoze." Imyaka 8 nsengera ikintu, hanyuma ejo nyuma yo gutwika ibyifuzo by'umwaka ushize ureba kuzenguruka Yeriko karindwi, ndetse igihe wenda gusubizwa bikagusaba kuyizenguruka karindwi inshuro, ukayizenguruka inshuro indwi mu munsi umwe, intensive, ukongera umurego. Hari igihe hariya kuri za minisiteri habaga ikintu cy'ikinyoni. Murakibuka ikinyoni cyabaga gifite umutwe w'umugore? Irya ni imana yo muri Egiputa yitwa Ba, yari imana y'urupfu. Noneho buriya iriya nyoni nayangaga urwango. Abanyegiputa kuki bagiye kuduha, bakaduha imana y'urupfu? Noneho abibuka neza, muri 99 dusoza umwaka tugana mu 2000, buriya hari abantu dushaje ariko twari tukiri insoresore icyo gihe, twaragiye tuzenguruka icyo kinyoni turi benshi. Abanyegiputa baraza n'abandi bakagira ngo tugiye kukimena, ariko twari twavuze ngo turakizenguruka karindwi, tugiha mandat d'éviction. Mandat d'éviction ni yayindi baguha bavuga ngo sohoka mu nzu y'abandi. Tugiye guha mandat d'éviction iki kigirwamana. Turakizenguruka rimwe, turakizenguruka kabiri, tugeze nko kuri kane tubona abapolisi baraje, baraza bati: "Muve ahangaha." Turahava nyine kuko twagombaga kumvira amabwiriza. Twikorera amareshe tuza kuri stade, niho igiterane cyabereye. Abibuka neza, ni naho nijoro na disikuru ya Perezida Bizimungu niho yayikoreye. Twaraye mu masengesho hano kuri stade, ariko turavuga ati kiriya kinyoni twakirukanye tu. Bibaye aho ngaho. Hanyuma haciyeho imyaka, ariko njyewe najyaga mpora njyayo, kuko navuze: "Mutwirukanye turi benshi, ariko ntimuzanyirukana ndi jyenyine." Nkagenda nkafata imodoka nkazenguruka hariya muri rond-point, nkinyuza hirya no hino, nkazenguruka karindwi, nkavuga: "Wa kinyoni we, warupfuwe, narakwirukanye kandi nzanezerwa umunsi nzabona wagiye." Mu 2004 nari ndi muri Malaysia muri seminar twari twagiyemo, numva madamu arantelefoni, arambwira ngo: "Haleluya." Ni kubera iki? Ngo cya kinyoni ngo cyajyanye n'amasashe, ngo perezida yagiye mu ntuza mu muganda wo kwirukana amasashe, ngo n'ikinyoni cyagiye. Yayayayaya, ndavuga ni cyagiye tu. Buriya rero ikintu cyose ujye wizera Imana ugicaneho umuriro tu, kuko intwaro zacu si nk'iz'abantu, ariko ngo ku Mana zigira imbaraga zo gukubita hasi ibihome byose. Hari ibintu biba byarigize kabutindi sha. Nababwira ibintu nagiye nsengera nkabimaraho imyaka, nkabona byikubise hasi, ariko rimwe na rimwe umuntu yanga kubivuga kugira ngo batazanga, ariko hari abantu baba barimo gukabya inkuru, barimo kugira gute. Ariko burya ikintu wazengurukije amasengesho ujye wizera ko kizikubita hasi. Hari umunsi Imana izagikurura igishyire hasi, kuko intwaro zacu si iz'abantu. Yosuwa yazengurutse umudugudu ukomeye ufite inkike zikomeye, arazizenguruka n'abasirikare be barazenguruka inshuro imwe, nta cyabaye. Bazenguruka umunsi wa kabiri, ntihagire ikiba. Bazenguruka umunsi wa gatatu, ntihagire ikiba. Bazenguruka umunsi wa kane, ntihagire ikiba. Bazenguruka umunsi wa gatanu, ntihagire ikiba. Bazenguruka uwa gatandatu, ntihagire ikiba. Umunsi wa karindwi bazenguruka karindwi, nta kiba. Ku nshuro ya karindwi inkike zirahirima. Ntuzacike intege urimo gusenga. Haleluya! Kuko intwaro zacu si iz'abantu, ariko ku Mana ngo zigira imbaraga zo gukubita hasi ibihome byose. Umuntu azarware umusengere, icyo Imana iba irimo gukora, kuko Imana yo igira igihe cyayo yagennye, kandi kirya gihe umara urimo hari amasomo uba urimo kwiga. Yewe, hari isomo nize rikomeye cyane: iyo nsengeye ikintu kigatinda, hari ibintu Imana iba irimo gukora, kandi iyo imaze kubikora ibikorera rimwe, bikazana n'ibisubizo bindi byinshi. Haleluya! Nibyo rero Paul yavuga ati: "Buriya twebwe nubwo tugenda nk'abantu, intwaro zacu si iz'abantu." Amina. N'iteka ryose niwibuka Yeriko, nabaha n'izindi ngero. Rega buriya hari ingero nyinshi, nyinshi, nyinshi za kiriya kintu. Eliya yagiye ku musozi wa Karumeli, ahangana n'abahanuzi ba Bayali n'aba Ashera bamurutaga ubwinshi, bari 850. Afunga ikirere, ahasigaye bahamagara Bayali ntiyitaba, ariko yakuruye rimwe gusa, umuriro uramanuka. Arangije aragenda yicara hejuru y'umusozi, asengera imvura. Arasenga bwa mbere, arakurura, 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 abwira umugaragu ati: "Ndebera." Inshuro ya mbere araza, aramubwira ati: "Nta kintu kirimo rwose, igicu nta, ijuru riracyari bleu." Asubirayo, arongera arasenga, arasenga inshuro ya kabiri, aramubwira ati: "Subirayo urebe." Araza, aramubwira ati: "Noneho ryarushijeho kuba bleu, wagira ngo warikubuye." Agira gatatu, agira kane, agira gatanu, agira gatandatu, ku bwa karindwi ngo aramubwiye ngo: "Mbonye agacu kangana n'ikiganza cy'umuntu gaturuka hejuru y'inyanja." Aramubwira ati: "Genda umbwirire Ahabu ngo cebura, kuko agiye kongera kururerinda rimwe, imvura ihita igwa y'impangukano." Hari ibintu tuzasengera tubigereho tuzengurutse Yeriko karindwi ku munsi wa karindwi, ndetse tuyizenguruke karindwi kandi, kuko intwaro zacu si iz'abantu zo gukubita hasi ibihome. Sinzi ibihome bikuri imbere, sinzi ibyananiranye ufite mu buzima bwawe, sinzi ibyananiranye ufite mu rugo rwawe, sinzi ibyananiranye ufite mu kazi kawe, sinzi ibyananiranye mu bana bawe cyangwa hari ikintu kimwe nzi: intwaro zacu si iz'abantu, ariko ku Mana zigira imbaraga zo gukubita hasi ibihome. Haleluya! Ariko ibihome bya mbere bigomba kubanza kuriduka biri muri twebwe imbere. Ibihome bya mbere Satani yabyubatse muri twebwe. Ibihome bya mbere biba muri twebwe, kuko icya mbere, igihome cya mbere Satani yubaka ni nicyo cyo kutizera, ukirwanirira, ukarwana muri wari kuza. Abantu barwana muri kamere, ye baba we, abantu bagendera muri kamere. Twebwe rero uko tugenda dusaza, reka mbwire abari muri twebwe bagenda bakurana ko nanjye sigaye erega ubu ngubu utani bahamagara intwari z'itorero ba bandi ba hejuru ya 65, bamwe bakorera iminsi mikuru, nanjye nzajya mba ndimo. Ushobora kubyemera? Najyaga nkorera abandi umunsi mukuru, none ubu ngubu nanjye umwaka utaha nzaba ndimo nyine. Nibatumira abo hejuru ya 65, nzaba ndi mu ntwari z'itorero nanjye, barimo kunyakira, turimo kurya amadegede n'ibihaza. Ariko reka mbabwire ikintu kimwe: buriya uko tugenda dusaza, kamere irushaho kugira imbaraga. Mureke mu busaza bwacu n'ubukecuru twe kujya turwana intambara za kamere. Mbona abakecuru, mujye mubona kuri YouTube muri ino minsi abakecuru barabibasiye, abakecuru n'abakazana babo, ndako kuri za TikTok, abakecuru n'abakazana babo. Ukabona umukecuru arwana n'umukazana, barwanira kwicara mu mwanya w'imbere, undi bararwanira kugaburira umuhungu. Aba ni karabaye, bariya barimo bararwana intambara za kamere. Twebwe intambara zacu si iz'abantu. Aleluya! Intambara zacu si iz'abantu, ariko imbere y'Imana zigira imbaraga zo gukubita hasi ibihome. Ibihome bya mbere Satani abyubaka muri twebwe. Niyo mpamvu Pawulo, ngiye gusoza, Pawulo yarababwiye ngo twebwe dukubita hasi ikintu cyose. Umurongo wa 5: "Dukubita hasi impaka n'ikintu cyose cyishyiriye hejuru kurwanya Imana, dufata mpiri ibitekerezwa mu mitima y'abantu." Jya ubanza ufate mpiri ibitekerezwa mu mutima wawe, ubigomororere Kirisito, kuko ibihome bya mbere bigomba kubanza gusenyuka biri muri twebwe. Burya kugira ngo Imana izagukoreshe, ikorane nawe, hari ibyo igomba kubanza gusenya muri wowe. Uzi buriya abantu twize dufite ibipapuro byinshi, uzi ibihome biba biri muri twebwe? Ibihome usanga umuntu kabisa arakubwira ati: "Yewe, mfite PhD, mfite masters," ko ari igihome. Kiriya gihome kiragoye kugisohokamo. Hari ibihome byinshi biri muri twebwe bigomba kubanza bigasenyuka. Ubanze ubirebe, hanyuma yo kujya urwana nk'abantu, kuko intwaro zacu si nk'iz'abantu, ariko. Intwaro zacu imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome. Reka turangirize kuri izi ntwaro z'abakristo. Pawulo yandikiye Abefeso, arababwira. Izi zo muzisome mu gice cya 6 cy'Abefeso. Singiye kuzisoma kuva ku gice cya, ndazibabwira mu magambo nibwo muzumva neza. Arababwira ngo mutware intwaro z'Imana, kuko twamaze kubona ko intwaro zacu atari iz'abantu. Ariko ziriya ntwaro turwanisha zikora zite? Dufite intwaro, nkunda umubare 7 ko ni umubare w'Imana. Dufite intwaro indwi tugomba kumenya gukoresha kugira ngo turwane mu buryo bw'Imana. Amen. Abefeso 6, kuva ku murongo wa 14, ni naho batangira kuzivuga. Aravuga ngo mutware agakiza kaba ingofero. Agakiza, kuki agakiza bakagira ingofero? Ni biriya tubonye Paul avuga ngo dukubita hasi ibitekerezwa mu mitima, tukabigomorora Kirisito. Burya agakiza, iyo ushyize agakiza mu bitekerezo byawe, agakiza ugatekereza nk'umuntu ukijijwe, aho gutekereza nk'umuntu wize, aho gutekereza nk'umuntu wishoboye, aho gutekereza ugatekereza nk'umuntu ukijijwe, agakiza kakaba ingofero. Bigora Satani kukurwanya iyo utakirwanirira. Bivuze ngo yewe ndi umugaragu w'Uwiteka, Uwiteka azandwanirira kuko ndi umwana w'Imana. Mutware agakiza kaba ingofero, gakosora imitekerereze, mutekereze nk'abantu bakijijwe. Haleluya! Ahandi hantu Satani arwana urugamba rukomeye cyane, icya mbere arabanza akatubibamo ibitekerezo bye. Ariko iyo bisanze abantu bajya bakubwira ngo umuntu yankoze mu bwonko, ndababwira ngo twara agakiza nk'ingofero. Nuba wambaye ingofero, ujya ubona abantu bagiye kuri za chantier aho bubaka bambara ingofero kugira ngo nihagira n'ikikubita ku mutwe atagira icyabo. Nta kizagukora mu bwonko wambaye agakiza, utwaye agakiza nk'ingofero, kuko ibitekerezo byose bazazana bizasanga uri protected. Babwira uti: "Ariko ibyo mumbwira, njyewe ntwaye agakiza nk'ingofero. Ibyo Satani umbwira sinshobora kubikora kuko nambaye agakiza nk'ingofero." Haleluya! Ahandi ha kabiri Satani aduterera ni umutima wicira urubanza. Mwumva mbabwire, nasengeye abantu benshi batari bamenya gutwara gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, kuko igituza, ubundi abantu bazi ko umutima uba mu gituza. Umutima wacu, emotions, buriya abantu benshi babana umutima ubacira urubanza. Intege nkeya bazikura mu mutima ubacira urubanza. Nabaha ingero n'ingero hano. Nkunda kubaha urugero ko izo mba nzishyira kure kugira ngo abantu batibonamo. Twigeze kujya kubwiriza muri Kenya. Umugabo umwe, mu gihe cy'intambara y'Abamawumawu muri independence ya Kenya, yari akiri umusore, babatuma gusenya ferme y'umuzungu. Baragenda, bagezeyo abazungu babaga bafite imbunda. Umukobwa wakoreraga uwo muzungu arababona. Ababonye baramubwira: "Turiya mukobwa ubwo yatubonye, wowe genda umunige, umakinge sure ko yapfuye kugira ngo ataza kutuvuga." Muri iriya sisitemu y'abaroberi, order ni order. Aramutwara. Umukobwa agenda amuhendahenda: "Wambabariye ntunyice rwose, basi mpambira unzirike, mujye gukora ibyo mwaje gukora." Ariko ikibazo yari afite, yagombaga gutanga ripoti ko umukobwa yapfuye kandi yamuhambye. Arengaho aramwica. Byabaye muri 52. Icyo giterane twagikoze muri za 98. Umugabo araza arambwira ati: "Mva, mfite ijwi ryanze guceceka muri jyewe ry'umukobwa uhora arambwira ngo unyiciye iki. Ndasenga, narakijijwe, ariko nananiwe gucecekesha iryo jwi." Ndamubwira nti: "Nuko ari we wagerageje kuricecekesha. Intwaro turwanisha si izacu. Amaraso ya Yesu atwezaho ibyaha byose, kandi amaraso ya Yesu ashobora gucecekesha andi maraso yose." Murambika ibiganza, ndamusengera. Arambwira ati: "Sinigeze mbitekereza ntyo." Ati: "Kandi ndumva nduhutse koko." Undi munsi twari turimo kubwiriza muri Ghana, Accra. Umukobwa yari yarakuyemo inda. Arambwira ati: "Jyewe ni iteka ryose iyo ntekereje," ati, "nakuyemo inda," ati, "nkanguka batarakuraho amaraso ayo yari yavuye nyine bamukuramo inda n'umwana n'ibindi byose," ati, "iteka ryose mbona." Ayo maraso nkumva ari amaraso y'umwana wanjye, atakambwira ngo ntabwo uzajya mu ijuru ku bw'aya maraso. Ndamubwira nti: "Amaraso ya Yesu avuga imbabazi, kandi nubyemera urababarirwa." Buriya rero ikintu, intwaro ikomeye ya mbere ya Satani ni ukudushinja ibyaha n'ibyo twihannye. Mporana n'abantu, mporana n'abagabo bahemukiye abagore, mporana n'abagore bahemukiye abagabo. Akubwira ati: "Nananiwe kwibabarira." Nkamubwira: "Nyine niwe wananiwe kwibabarira, ariko iyo watuye ibyaha Imana irakubabarira, ariko ikakubwira ngo ntuzabisubiremo." Noneho ukajya ugenda wambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, ukavuga ngo: "Ubwo umutima wanjye utancira urubanza, ndatinyuka." Niko Paul yanditse. Imbaraga zacu ziva mu mutima uticira urubanza, ukamenya ngo: "Narababariwe, ubwo amaraso ya Yesu yantwikiriye, mfite courage, ndi protected." Hari abantu bakubwira ngo menya ariyo mpamvu ngo n'ibyifuzo byanjye bidasubizwa, ngo nuko ntabwo Imana izigera yanga gusubiza ibyifuzo byawe, kuko iravuga ngo igushiriza imvura ababi n'abeza. Niyo waba warakoze ibyaha, icyaha cyose uzihana Imana irakibabarira, ariko ntuzagisubiremo. Niyo mpamvu Yesu yajyaga abwira abantu, akabwira ngo: "Genda, ariko ntuzasubireyo." Haleluya! Ibyaha wakoze kera ukabyihana, izere ko wabibabariwe, ujye ugenda wambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Haleluya! Ngo wambare umukandara. Ariko kiriya ni iki ngiki, ibi bibiri tuvuyeho ni very essential, kuko abantu benshi bananirwa kwibabarira, ariko ubundi bakananirwa no kubabarira abandi, kuko kimwe mu bihome bikomeye Satani ajya afungiramo abantu ni bitterness, umuzi wo gusharira. Ukajya uvuga ngo uriya muntu ngo yarampemukiye iteka ryose, akaba ari byo uririmba. Burya iyo watangiye kugira umuzi wo gusharira, ugira intege nke, kuko aho kugira ngo ubone ibyiza uhora ureba ibibi. Kandi namwe mwicayemo hano mwese, ubu wazana icyuma gipima umuzi wo gusharira, watangazwa n'abantu bicayemo hano. Hari abagore bahemukiwe n'abagabo, hari abagabo bahemukiwe n'abagore, hari abana bahemukiwe n'ababyeyi, hari abana bababajwe n'uko ababyeyi babo batumvikana. Hari imizi yo gusharira y'uburyo bwose yuzuye hano. Ariko niba mushaka kurwana urugamba, nta nkomere ijya kuri front, nta nkomere irwana urugamba. Iyo ukomeretse ujya muri sick bay, bakabanza bakakomora. Mwambare gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Haleluya! Hanyuma iya gatatu akatubwira ngo mukenyere ukuri nk'umukandara, mugendere mu kuri. Ibintu by'ibinyoma, ibintu by'amanyanga, ibintu byo kubeshyabeshya nabyo bibatera intege nke. Reka nihute. Intwaro ya kane ikomeye cyane, ngo mutware kwizera nk'ingabo. Iyo Satani akurasha imyambi akakubwira ati: "Wowe n'ay'umuyenzi ntuzayikamira, n'ababyeyi bawe barabikubwiye ko rwose uzapfa uri imbwa, ntaho uzigeza," ujye ubabwira ngo: "Ugiye mfite kwizera, Uwiteka wandemye afite ubuzima bwanjye mu biganza bye." Uhagarike iyo myambi, nuyongera akarasi yindi utege. Ingabo yo kwizera yubakwa n'amasezerano Imana yatuvuzeho: "Nzabana nawe, nzakugirira neza, umukiranutsi ntazigera arekwa, umwana we ntazigera asabiriza ibyo kurya." Ibintu byose, iyo utangiye kugendera mu masezerano y'Imana, kwizera kwawe kurakomera. Niyo turwanisha urugamba, ugatwara kwizera nk'ingabo. Satani yarasa umwambi, aturapfuye, ubuzima bwanjye buri mu biganza by'Uwiteka, ntawe ushobora kubikuramo. Ati: "Ndakurahiye, noneho barakurangije." Ati: "Ntushobora kundangiza, Uwiteka ari we mwungeri wanjye, ntabwo." Iteka ryose ukagenda urwanisha kwizera nk'ingabo. Amina. Hanyuma warangiza.